Anurukunda rwuzuye Anurukunda rucagase urwuzuye nurwaramujyane urucagase nurwabo ntavuze rukundo mama ni rwiza cyane yabarwarambaga disi ntirushire Muhoza wange wandutiye benshi Mwiza we urumuziranenge Uwo mu mata bateze neza Mese shengura urakoma Wow, ladies and gentlemen, welcome once again to the Ramjan Show. My name is Ramjan, you can call me Amazina yose mushaka kunyita. And I'm very happy today Karimbo maze kuririmba turirimbo maze kuririmba dushimishe abakobwa b'inzobe mu maso ariko bakaba ari bikara ku maboko na hari ahantu nyine kudukonjo konjo so mani zabakira uko mumeze nkatuye kandi umuntu uri guseka ndi kuri codinga kandi nababujije guseka ariko bari guseka imani mufashe ntiyongere guseka ko turi kuri codinga Katuye kandi abakobwa bafite imisatsi itari yabo imisatsi itari natirere imisatsi nyine yihene imisatsi y'intama n'imfizi n'impyisi ya kandi kano karirimbo atuye abantu bari bafite ubukwe ariko bukaba bwahagaze bitewe n'ikirere Gatuye umuntu umwe rukumi wagiye mu Rwanda akagenda muri umuzini kubona ari muzine mu Rwanda maze ko bigoranye abahanzi benshi barishatse ngo ikorere no clipe biranga ariko yagiye yitabona rimuzine rimuzine hari umundi ngo hari hama ngo yabaga mu Rwanda ngo yarenzwe n'ibihuru harya okay so let in gentlemen we ready for the Ramjan show soon as possible kigano cyacu kigeze kuri YouTube abanyagasanaho muri mwese wherever you are I love you so much bari mu Rwanda nani cyane ku mutima u Rwanda niho nkomoka nicyo gihugu cyanjye yansuze mama wanjye uri mu cyaro mama wanjye yazi ko nagiye guhaha ariko nageze hano barampaha aye ushaka amafaranga naranshaka so mama wanjye I love you so much you know you the one behind everything I love you so much mama ravuga take us you nawe uvuga I love you nta nakantu heruka kohereza ariko uze kujya mu gitondo uraza gusaba muri telefoni hari umuntu wakohereje muri mobile money atigo cash na Airtel nanjye kuvuga imwe kandi nshaka ngo muzaba amaze mu kiganiro cyanjye anyway so ladies and gentlemen thank you very much as soon as possible kiganiro cyaba kigezeho abanyagasane yo muri America abantu bari hose iburayi abantu bajya bambaza ngo ntuye he ntuye Austin Texas ariko abantu batabizi nabasobanura ubundi Austin Texas katuvuge ko ari nk'u Rwanda kwa Austin rero ni nk'inyamirambo. Inyamirambo. Ya inyamirambo nka tuvuze nka Dallas nka Dallas bavuga nka ari nk'ikibuye. Do undi mugi nka Houston ni Butare. Ni Butare. Sha Abirene ni igikongoro. Ukuri? Abirene ni igikongoro. Far off ni Rwamagana. Ni Rwamagana. Abatuye San Antonio buriya San Antonio ni nko mu Ruhengeri so rero aho bose mbese muse mwumva ahantu Ruhengeri mba Austin mbi Kigali ariko nkaba Riverside no ni Cosmos ari n'ahandi Rwamagana I mean hari ibutamwa ni nka Rambaga dekare ni nki Masaka All right, so I love you so much. The man behind the camera is Emmanuel now anyway. So the Ramjan Show, Abanyagasani, wherever you are, we love you so much. Kandi man bakomeze barinde. Liking a page here, the Ramjan Show. And then Facebook, the Ramjan Show. Instagram, the Ramjan Show. Twitter, the Ramjan Show. Kandi turabakunda Nyagasani, wagizomusani, ahuye ku cyaha cyo kwibisukari. Anyway, thank you very much. I love you.